Muraho neza nanone ikaze kuri YouTube channel yacu. Muri aka kanya tugiye kubaganiriza ku ngingo umukunzi wacu atubajije aha yibazaga ati se ni izihe pozisiyo cyangwa se ni ubuhe buryo bwiza bwo gutera akabariro cyangwa se gukora imibonano mpuzabitsina ku mugore utwite butagira icyo bwangiza cyangwa se n'icyo butera. Rero muri ino video tugiye kubarebera hamwe nibuza uburyo butanu bwakwifashishwa mu gukora imibonano mpuzabitsina ku mugore utwite. Akenshi buriya nyine ubusanzwe umugore utwite abagirwa inama yo gukora imibonano mpuzabitsina kuko bituma mu gihe cyo kubyara birushaho kugenda neza kuko bifungura inzira umwana acamo avuka. Akenshi niko abantu bavuga. Izi rero ni zimwe muri polisi eshanu zishobora kwifashishwa n'umugore utwite mu gihe cyo gutera akabariro cyangwa se gukora imibonano mpuzabitsina. Pozisiyo ya mbere, umugabo ashobora kuryama agaramye umugore ubundi akamujya hejuru, ariko ntabwo bivuze ko umugore amuryamaje ahubwo amwicara hejuru. Ni uburyo bwiza kuko umugore aba asa nk'uwicaye ku mugabo, ndetse kandi ntavuga ngo bigira ingaruka nziza kuko aba asa nk'uri gukora siporo mu gihe aba azamuka ndetse amanuka. Rero abashakashatsi muri sexology bagaragaje ko cyangwa se mu bashakanye bagiye baganira nabo cyangwa se mu bagore batwite bagaragaje ko iyi pozisiyo ishobora gufasha mu gukora imibonano mpuzabitsina ku mugore utwite. Pozisiyo ya kabiri yakwifashishwa n'umugore utwite hari pozisiyo ya kinyuma. Aha akenshi ni uburyo bukundwa n'abagabo benshi aho umugore yubama maze ubundi umugabo akamuturuka inyuma, gusa ku mugore utwite inda nkuru biba byiza iyo atagejeje inda hasi ahubwo wenda akaba yashyira cyangwa se yatega umusego birumvikana mu nsinda kugira ngo inda idakora hasi bikaba byagira ingaruka mbi ku mwana. Iyi nayo ni pozisiyo nziza idashobora guteza ikibazo ku mugore utwite. Pozisiyo ya gatatu naho umugore utwite aryama agaramye ku mpera y'igitanda. Aha birumvikana ubwo bikorerwa ku mpera y'igitanda. Ubu buryo nabwo ni bwiza ku mugore utwite akenshi, ariko nanone nabwo bukorwa iyo umugore aryamye agaramye aho yegereza igitsina aho igitanda kirangira birumvikana, naho umugabo nawe akaba ari hasi ubundi agatangira gukora igikorwa. Iyi nayo ni pozisiyo nziza mu gihe umugabo nyine abashije kujya hasi ku gitanda n'umugore akaryama agaramye kuri ya mpera y'igitanda. Aha naho birafasha mu gukora imibonano mpuzabitsina ku mugore utwite. Nanone indi pozisiyo ishobora kwifashishwa ni pozisiyo ya kane aho umugore utwite aryamisha urubavu rumwe maze umugabo akamuturuka inyuma. Ni uburyo umugore utwite aryamisha urubavu nyine gusa ariko akisegura umusego ku mutwe we ndetse no mu rukenyero birumvikana maze umugabo akaza amuturutse inyuma. Iyi pozisiyo nayo irakoreshwa cyane ku badamu batwite kuko mubabajijwe ku mbuga za sexology bagaragaje ko ari nziza kandi ntacyo ibangamira yaba ku mugore utwite cyangwa se ndetse no ku mugabo. Aha nyine kiba kirindwa n'uko wa mugore wamaje gusama inda imaze kuba nkuru birumvikana biragoye ko umugabo nyine yamuryama imbere kuko birumvikana ya nda iba yaje imbere ntabwo byakunda. Rero icyo gihe ntabwo umugabo yabasha gushyikira kuri cya gitsina cy'umudamu kuko n'ubundi urumva ko yamubyiga ndetse bose bikabangamirwa cyangwa se bakabangamirwa ndetse n'umwana bikaba wenda bishobora kumugiraho ingaruka. Pozisiyo ya gatanu yakwifashishwa n'umugore utwite mu gihe cyo gukora imibonano mpuzabitsina ni igihe imibonano mpuzabitsina yabasha gukorwa umugore n'umugabo bose bahagaze. Uburyo bushoboka iyo aho barimo gukora imibonano mpuzabitsina hari ikintu umugore ari bufate birumvikana maze agasa nk'unama ubundi umugabo nawe akamuturuka inyuma. Ipozisiyo urumva ko ni ngombwa cyangwa se izakunda igihe hari aho umugore ashobora gufata hari urukuta ashobora gufata akumva ari comfortable n'umugabo nawe akaba ari tayari kuba muturuka inyuma umugore wundi agasa nimba nabyita nk'uwunamaho gato n'umugabo akamuturuka inyuma.
Murakoze rero, izi ni zimwe muri posiyo twagerageje kubashakira ku mbuga za sexology zishobora gufasha abatwite cyangwa se umugore utwite ko yakora imibonano mpuzabitsina nk'ibisanzwe kandi ntibibangamire umugabo ndetse nawe ntibimubangamire, kubera ko nyine izindi posiyo zisanzwe yageze hari zimo izidakunda, ariko izi nizo twagerageje kubashakira zishobora kuba zafasha umudamu utwite waba wifuza gukora imibonano mpuzabitsina ntabangamirwe kandi n'umugabo we ntabangamirwe, bose bakabona ibyishimo nk'uko abadatwite bashaka kubibona. Murakoze rero cyane, mwari kumwe na Dr. Gasangwa Patrick. Ndakomeza kubakangurira gukomeza gukora subscription kuri YouTube channel yacu kugira ngo muzakomeze kujya mubona video zitandukanye tuzakomeza kujya dushyiraho ku gihe. Murakoze rero cyane, bye bye, ciao ciao. Muraho neza nanone, ikaze kuri YouTube channel yacu. Muri aka kanya tugiye kubaganiriza ku ngingo umukunzi wacu yatubajije, aha yibazaga ati se ni izihe posiyo cyangwa se ni ubuhe buryo bwiza bwo gutera akabariro cyangwa se gukora imibonano mpuzabitsina ku mugore utwite butagira icyo bwangiza cyangwa se n'icyo butera. Rero muri ino videwo tugiye kubarebera hamwe nibuza uburyo butanu bwakwifashishwa mu gukora